Mbanje kubasuhuza abakunzi b'ikinyamakuru Rwanda Magazine hose. Uyu munsi nibwo Rayon Sports ibaye ikina na Musanze. Ndaje mbagarukire ku bakinnyi babanjije mu kibuga kuri uyu mukino wa Musanze, n'ubundi ndayibagezaho inama iteganyijwe tariki 16, ubwo abayobozi ba Association Rayon Sports bazaterana tariki 16. Ndaza tubigarukeho. Ese muribaza ngo bazaba bateranye mu biki? Ibyo byose nibyo turaza kuba tugarukaho kuri aka kanya. Okay, wowe mukunzi wa Rayon Sports utari wakanda wowe mukunzi w'ikinyamakuru Rwanda Magazine hose utari wakanda subscribe, ndagusaba ngo ukande subscribe, like, comment, share, kugira ngo mbashe kubagezaho amakuru ya Rayon Sports meza, yizewe kandi ku gihe. Nta handi uzayakura usibye kuri Rwanda Magazine hose. Rero tudatinze cyane, ndagira ngo tugaruke kuri line up y'abakinnyi babanjije mu kibuga ubwo Rayon Sports yahuraga na Musanze. Muzamu habanjiyemo Kadimu Ndiaye, Ombolenga Fitina, Hakimu, Aimable, Emmanuel, Roger, Kevin hamwe na Ngani ndetse na Basane na Haji. Abo nibo bakinnyi babaye babanza mu kibuga hariya i Musanze. Ese uribaza ngo match yaje kugenda ute? Ubwo saa 9 zuzuye match yaje gutangira, nibwo match yaje kuba ibera i Musanze yatangiye. Amakipe yose ahatana akina, ariko nyine Musanze igacishamo ikataka. Ariko Musanze nubwo yatatse, ntabwo yatakaga kurusha Rayon Sports. Ubwo Fall Ngagne yajaga guhusha ibitego byinshi cyane, byinshi cyane, ariko kuko ubu ni nkaho yaje yatengushe Rayon Sports. Mbese uburyo twari tumwiteze ntabwo ariko twamubonye, ariko nyine ntabwo ibyo twabigenderaho cyane, buri mukinnyi agira uko abyuka. Rayon Sports ubwo nyine we kuri Fall Ngagne yari yabyutse nabi ubwo yazaga guhusha ibitego byinshi. Ariko ntitwagenda tutavuze kuri uyu mukinnyi w'umuhanga cyane, ariwe Azizi Basane. Azizi Basane nawe yaje gukina, agakina umupira nyine ubona ko yari ari gucenga, afite amacenga menshi cyane hariya ku kibuga cy'i Musanze kitameze neza cyane. Nawe ubwo yaje guhusha igitego nacyo cyari kimaze kubarwa, ariko nyine nta kundi, niko byari bikwiye kugenda. Tudatinze cyane rero, nibwo mu kanya nibwo igice cya mbere cyaje kurangira. Mu kurangira nibwo hahise hinjiramo umwataka, ariwe Charles Bare, umuhungu uturuka mu gihugu cya Uganda hariya cy'abaturanyi. Nibwo match yakomeje kuba ikinwa. Tudatinze cyane, nibwo Muhire Keve yaje ahereza umupira Charles Bare. Charles Bare nk'umukinnyi utaheruka mu kibuga, kubanza mu kibuga, nibwo nawe yaje gutekereza neza, abashize igitego cya mbere cya Rayon Sports. Umunyezamu wa Musanze nta kindi yakoze usibye kwikangura asanga umupira wageze mu nshundura. Rayon Sports ibicuye amanota 3 yose iyakuye hariya i Musanze. Murabizi cyane ko Rayon Sports kuja hariya i Musanze ikavayo biba bigoranye cyane, biba bigoranye cyane. Ntabwo ari ibintu byoroshye kugira ngo Rayon Sports ije hariya i Musanze ibe yakurayo amanota 3. Ariko nyine nk'ikipe ikomeye, nk'ikipe y'ubukombe, yaje kwigwanaho byanze bikunze, amanota 3 iba irayatahanye. Rero nyuma yaho ikimara gutahana amanota 3, ni nabwo muri ako kanya itangazo rya Association Rayon Sports ryaje kuba risohoka. Iryo tangazo rero nta kindi ryari riri kuvugaho, ni uburyo barimo gutegura inama izaba ku isaha tariki 16, tariki 16. Ese iyo nama izaba iri kwigwamo ibiki? Nta kindi kizaba kiri kwigwa muri iyo nama, ni uburyo bakomeza guteguramo iyi mikino, ariko banateguramo amatora. Banategura uburyo amatora azagenda, kuko urabizi ko hari komite ya nyine, komite ya Rayon Sport yacuye igihe. Rero niyo mpamvu komite nyobozi yacuye igihe, ubwo yarangiraga tariki 24 Ukwakira 2024, nibwo manda yari irangiye ya komite nyobozi yacuye igihe. Murabizi ko ubu Rayon Sport ibayeho nta muyobozi ifite, usibye ko nyine ba basaza aribo banagifite ikipe, anaribo bari kubagezaho ibi byishimo byose muri Rayon Sport. Okay. Rero mu kanya nibwo ubuyobozi bwa Association Rayon Sport busohoye itangazo bumenyesha abanyamuryango bawo bose ko buri gutegura inama y'inteko rusange izaterana ku wa gatandatu tariki 16 Ugushyingo 2024. Nibwo iyi nama iteganijwe kuzaba, bakiga no ku matora uburyo bizagenda. Rayon Sport rero murabizi ko nta muyobozi ufite, ibyo murabizi. Ni nayo mpamvu izi mikino zose ziri gutegurwa na ba basaza bahoze bayobora Rayon Sport, bari kuyiha buri kimwe cyose. Rayon Sport uvuze ngo ubu ifite ikibazo waba ubeshe. Rayon Sport ni ikipe ibayeho neza ubu muri iyi minsi, niyo kipe ibayeho neza. Kwa kundi nyine Rayon Sport yajyaga gukina ifite ibibazo by'amafaranga, oya, ibyo ntabwo bikibarizwa muri Rayon Sport. Ubu abakinnyi bose basigaye bameze neza. Rero wowe mukunzi w'ikinyamakuru Rwanda Magazine, mbaye ngushimiye wowe wanteze amatwi. Iki kiganiro tukaba tugisozanije, uri uw'agaciro. Nkubwira ngo subscribe, comment, share ni ingenzi cyane, ni ingenzi cyane. Ubundi tukajya tubagezaho amakuru masha yo muri Rayon Sport. Ndabakunda cyane, mugubwe neza.